banyakubahwa bayobozi mu nzego nkuru z'igihugu cyacu batumirwa bacu bahire abarinzi b'igihango rubyiruko bana bacu bavandimwe ntwara rumuri muraho neza ikaze mu ihuriro ryacu ry'uyu mwaka no mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 umuryango Unity Club maze isabukuru yahatse byinshi mu mateka yacu twambaye impumbya dufatira iry'iburyo abavunyi bacu batugarurira u Rwanda rwongera kuba u Rwanda rwa Kanyarwanda hari ubwo umuntu abura ahahera ukibaza uti mvuga iki ndeka iki muranyemerera rero dufatanye inganzo isabukuru nziza kuri twese kuko twagendanye uru rugendo dutwaye urumuri rw'ubumwe ubumwe bwacu buruta byose twishimiye rero kubakira mu byishimo by'uyu munsi kwizihiza 25 yahereye kuri umwe abacu bamaze ibiri gusa isaga muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda umuntu yibaza uko tuzabana ukibaza uko tuzaturana ukibaza nuko tuzakorana abacu bikoreye ibivuna u Rwanda nabo batorohewe kuko ari abantu dore ko byose byihutirwaga umunsi watumye dutera intambwe kuko twasanze intwaro ari imwe yadufasha komora ibyo bikomere ubumwe buhereye iwacu ntibyagorana no kubyumva 25 yahereye kuri umwe twiyemeza umwihariko wacu ko winjira muri kabinete izi zikaba inshingano zigira igihe ariko kuba intwara rumuri bikaba umwihariko udacyura igihe imyaka 5 yakurikiyeho twimakaje ukuri kudakuka inkingi twubakiyeho ubumwe bwacu imyaka 10 na 15 twahamije ndi umunyarwanda nk'icyomoro n'igihango kwitwa intwara rumuri kandi bigasaba kuba abarinzi b'igihango ba mbere naho 20 ifunze ibumbatira ubumwe bwacu itwibutsa ko ubunyarwanda ari kirezi twambaye twese 25 yo rero twiziza none nishimangire kandi idatinya maze ihamye ndi umunyarwanda igitegeko ngenga cyo kubaho kwacu isabukuru nziza batumirwa bacu iyo tuvuga ubunyarwanda nk'indangamuntu yacu twese ni ngombwa kwibuka iteka inkingi zikomeye twubakiraho igihugu cyacu abahanga bavuga ko leta state igizwe n'inkingi enye z'ingenzi arizo abaturage the population ubuso n'ubutaka territory government ndetse n'ubusugire bwayo ariyo sovereignty naho igihugu a nation kikaba itsinda ry'abantu bahujwe n'ubumwe ndetse bakabana bukomeyeho iyo rero uhuje byombi umva u Rwanda rw'abanyarwanda batuye mu mpande zose ariko bahurira ku bumwe n'ubunyarwanda bona kandi igihugu cyiza gifite ubwisanzure mu buto bwacyo kuko aho umwaga utari urukwavu rwisasira 5 bona igihugu cy'abanyarwanda baharanira kugarura agaciro kabo n'igihugu cyabo kuko inkomoko yacu amateka n'indangagaciro zituranga bifite isoko muri uru butaka tureba dutuye ubusugire bw'igihugu icyaricyo cyose bugira uburenganzira bwo kugena imitegekere n'imiyoborere yacyo bitabaye ibyo isomo ry'uburenganzira bwa muntu
ryaba rimuhoteye ubona kandi umutima w'u Rwanda wanze gupfa yuhujwe n'ubuyobozi bushyira umuturage ku isonga ariyo citizen centered leadership ibisubizo biboneka ari byinshi kandi biramba ntwara rumuri bavandimwe bayobozi mu nzego zose batwirwa bacu amateka azahamya ko muri iyi myaka tumaze twashyigikiye icyerekezo cya leta yacu duhangana n'ibyago hamwe n'ingaruka zabyo ntawe twasize inyuma mwabonye ko COVID-19 yaje itunguranye itwara ubuzima bw'abantu itera ihungabana ry'abantu n'ibintu muri rusange ariko byatweretse ko turi umuryango udaheranwa ubumwe bwacu bwadufashije guhangana n'iki cyorezo rimwe na rimwe no gufata ibyemezo bikomeye bigira n'ingaruka ku mibereho isanzwe ariko icyari kigamijwe ni ukubungabunga ubuzima bw'abanyarwanda abarutuye n'abarugenderera rubyiruko hambere aha ku munsi mpuzamahanga w'abasheshe akanguhe umwanditsi yashyize hamwe imenyetso biranga umuntu ukuze bimwe binagaragaza ko imbaraga zigenda zigabanuka n'ibindi bidateye morale ku munsi nk'uyu w'ibyishimo aha ndahitamo ibyo mbasangiza kubera hano n'imfura za Unity Club zifite imyaka 25 gusa ngenekereje mu Kinyarwanda yagize ati amaso areba usheshe akanguhe abona ko gutera ingasire ari nko kwinjiza inzovu mu rushinge nyamara nubwo ariko bigaragara abakuze ni natwe rukumbi twamenya ibanga ritera ingasire kure kubera ubunararibonye tumaze twibitsemo kandi tumaze no guhamya ubwo bunararibonye budushoboza gushishoza mu gifaransa bita discerner cyangwa to discern guteganya no kureba kure prévoir to foresee no kujya inama conseiller to advise kubera rero tugomba kwemeza urubyiruko ko ibyo bakora twabikora ariko ibyo twakora batashobora kubikora twashoboye gukora wenda byabavuna hari ingero nk'ebyiri natanga urubyiruko ruri hano rwari ruzi ko aha benshi bakoze bahembwa imyaka tujya gutangira bazi yuko abasirikare baturinze imyaka ibiri badahembwa barwana intambara kandi barakomanirijwe ibi byose rero urubyiruko ndagira ngo mumenye yuko ibintu byose turimo turareba hano byavunye abantu cyane n'ikindi nakongeraho kandi ejo batwibukije mwabanye ko abanyamuryango banayivuguruye no kuri social media ntabwo twahejwe ubwo turi mu iterambere rutagira umupaka twifuza kubaha impamba y'amahame yabafasha iteka gukora ikinyuranyo igihugu gishobora kwivana mu makimbirane kandi kigatera imbere ariyo conflict transformation amahame agenderwaho ku isi ashoboka iyo twitaye ku mwihariko w'ibibazo bihari hanyuma hagashyirwaho ingamba zirambye kandi zibereye abenegihugu ibisubizo twishatsemo arizo homegrown solutions twasanze bidufasha gukemura ibibazo ku buryo burambye twafata urugero mu gihugu cyabayemo genocide cyangwa amakimbirane komora ibikomere bishoboka kandi bigendera ku mwihariko w'icyo gihugu nta gihugu rero cyabereyeho gukomeza kuba mu bukene guhera kuri bike dufite tukagera kuri byinshi birashoboka kandi nta batujora niyo banatangirira ihame ry'uburenganzira bwa muntu ryumvikana neza iyo rimuhereyeho kuko uko rigenwa n'undi hari ubwo bidahura kuko umuco imibereho ndetse n'imiyoborere idakunda ibi bikaba ari byo shingiro ry'uburenganzira bwa muntu ariyo the power of human rights hama kubaka igihugu gikomeye cyita ku baturage kikagira ubusugire bwacyo bisaba kugira
intekerezo zihamye ziramba kandi zihererekanwa ariyo transgenerational ideology iri clear. Urugendo rwo kubaka u Rwanda rwatangijwe n'urubyiruko ubu ahanini urubyiruko ruri mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu nta uba muto ku buryo atafata inshingano yo kwita ku gihugu cye bato batari gito n'abarinzi b'igihango twigiraho uyu munsi bakoze ibikorwa by'indashyikirwa naho bigeze kuba bato nkamwe bari bafite inzozi n'icyerekezo ariko ntibirengagije igihango bafitanye n'igihugu bafatanyabikorwa ibyo twagezeho nitwari kubyishoboza twenyine abanyamuryango bagenzi banjye bamfashe tubashimire tubashimire kuko muduhora hafi muri uru rugendo turukomezanye rero urugendo rw'imyaka 25 yindi igendana n'icyerekezo cy'u Rwanda 2050 uyu munsi kandi tunejejwe no kuza gutanga ishimwe ry'ubumwe ariyo Unity Award riza guhabwa abarinzi b'igihango barindwi basanga 40 b'imyaka yashize ubwo ni haza kugera turaza kwiziza ibyo birori ubutwari n'ibikorwa byanyu ni ikimenyetso gihamya ko mu bihe bikomeye umuntu nyamuntu ahitamo neza mpararo muri banyamuryango kwiziza neza isabukuru y'imyaka 25 n'ukubakira ku masomo yaho twavuye tukubaka 25 izaza maze abato bakigira ku bigwi byiza by'u Rwanda kwihesha agaciro kugira ubumuntu no kureba kure inshingiro yo gukomeza no kurushaho ibigwi by'imyaka dusoje ntibizatume tuba nka wa mugani ngo kera habayeho kwizihiza isabukuru neza n'ukubakira ku byo twagezeho maze abazadukurikira bakagira amasomo meza bavuga bahereyeho imihigo yabo icyo gihe n'icyerekezo bahiga kikazakomeza u Rwanda mbifurije rero ibiganiro byiza kandi mboneyeho gutangiza ihuriro ngaruka mwaka rya 14 ry'umuryango Unity Club no kwifuriza isabukuru nziza murakoze mugire umunsi mwiza.